niba kwandura iyesu bariba niba kwandura uri mari dashimangizwe imisumari ninyundo zakwiringira zakwiringira uyu munsi ndakwiringiye uri manura gande zakwiringira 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 nakubonye mu byose zakwiringira Yesu nakwiringira zakwiringira uri manura gande Nibagirwe gukora subscribe cheya ndetse no ku like nga comment izanyu zirakenewe iyi TV yitwa Kurema TV Kurema TV like inga kora subscribe kora share kuri TV yitwa Kurema TV abantu bafite impano muze muyigana maze bazamureyo yitwa Kurema TV bitari ngo bikabaho. Mwiriwe cyangwa se mwaramutse bivanye naho mugiye muherera hatandukanye dore ko isi yabaye nini cyane bamwe ni mwaramutse abandi ni mwiriwe ariko wewe aho uri hose tuguhaye ikaze cyane. Nkuko mubibona rero ni ibintu bidasanzwe cyane kandi mutamenyereye dore ko mwari mumenyereye ahantu hatandukanye duhura tubana mu mvuga zitandukanye ariko nonono nabaza ni ibintu bishasha rero ku bakunzi banje ku bakunzi biterambere twabaza ni ibintu byiza bigezweho cyane nkuko mubibona rero nje hano kubereka cyano nshasha cyano nziza cyano twise izina rikomeye izina rizadufasha mu bihe turimo n'ibihe bizaza ni cyano twise Kurema TV. Kurema TV rero ibintu byose uzi ukora kwakunda uburi kurema icyo uvuze nta wundi wakivuze uburi kurema rero Kurema TV rero ikaba ije kuzabagezaho ibiganiro bikurikira izabageza ibiganiro byiza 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 muzumva indirimbo muzabona ubutumwa muzokumva ubuhamya hazaca ibintu by'imico hazaca ibintu biganiro bisa bidasanzwe kabisa bira mwari mumenyereye kuri hano macano yandi urumva none tuge kurema ibindi bisha cyane cyane kandi icyo twabasaba Kurema TV rero izije ku bwawe no ku bwanje kugira ngo turebe icyo tworema muri kino gihe tuzobacishira ibiganiro bitandukanye hazaba hariho ibiganiro by'abana b'impfubyi ubuzima babayemo ubuzima babayemo hazacaho ijambo ama interview atandukanye kubera ko umuntu wese afite icyo yasangiza isi dore ko batuye isi bose mukeneye ibintu byiza kandi byo kubasetsa hazacaho comedy nziza ifite icyo iyigisha n'ibintu bigezweho tuzotwihangana turebe tubagezeho amakuru masha adafite akavumbi kuri no cyano yacu Kurema TV icyo twabasaba rero abantu badukurikirana bari mu mahanga bari hehe Kurema TV rero ntaho yogera utayi supportinze sport yawe ya mbere ni ugudukurikirana nta bushobozi dufite cyangwa se nta bintu tubasabye cyane usibye kudukurikirana no gupartage ibyacu rero ikintu cya mbere twabasaba ni ugukora subscribe share na comment kugira ngo ibiganiro byacu bizogere kure kandi bizogera kure bivanye nawe kubera ko uzagenda ubipartage ahatandukanye rero dushimira n'abantu cyane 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 ku bintu bariko bagenda bazogenda bakora bivanye nuko tuzotugenda tubashyiriza ibiganiro rero ikintu twabasaba cyane ikintu cya mbere muzaduha umwanya muduhe imbaraga mudukurikirane mwandike comment cyane nizo ziba zikenewe kugira ngo abantu turebe ibyo turiko dukora ibyo turiko tubagezaho kundi bimeze uyu munsi rero tukaba tubabwiye ko Kurema TV izakorera ku isi yose niyo itangiye hano ahandi niyo nje itangiye ariko Kurema TV izagera ku isi hose aho uri kubera ko ibyo ukora n'ibyo uvuga uburi kurema Kurema TV izakora ku isi hose ku migabane yose itandukanye rero uyu munsi tukaba dufite umutumire wacu udasanzwe twahamagaye afite ibyo ababwira rero katumuha umwanya abibwire murakoze maze nange nitwa Ngoga Prince umunyamurenge
gospel ondimana nawe ya leta rero ngoga prince rero turuganira kuri uno mwana muto cyane ngoga abantu benshi bakuzi ku ndirimbo zitandukanye bakuzi nk'umuhanzi w'indirimbo zisukuranye icyo cyambere mbanze kukubaza utaratangira ibintu bakuziho mbere wari wamubiki ibi ngibi novuga ko ubwoko bwacu bw'abanyamurenge abantu benshi badaje kurimba babyisangamo muzukuri tubyisangamo nubwo wokora utundi tuntu twose nyine twubwana ariko kuririmba ni ikintu twisangamo jyewe gusa nagiye kubishishoza nyine kugira ngo bikurikirane bimere neza ariko nabyisanzemo mbere y'uko rero njya kuririmba nakora utundi tuntu twinshi naciye zo amasiporo za karate nyine ngibyo n'ishuri nyine ukuntu noneho rero nza gukomeza umuziki nk'umwuga ubu ngubu nkukora nka profesiyo nkukora nk'umwuga nyine kubera ko namaze kuwinjiramo ndavuga ati ngiye gushoramo imbaraga zanjye zose umaze kubona impano ko ikurimo n'ubushobozi n'uko ushoboye kumurenga iwawe intwari zikomeye kandi zishoboye uravuga ngo reka ubyishoremo kugira ngo usogezeho abantu zino ndirimbo umaze guhimba indirimbo zingana nzi ukuri aho ngaho ntabwo sinabyibuka ntabwo nazibuka kuko hari zimwe mbimba nkagaba izindi nkagurisha izindi nkaba nzifite nyine nta sinavuga ngo efekitive ni ingiyi neza ni precise kuko hari igihe uhimba zimwe ukazigaba izindi ukaziririmba izindi ukazibika hakaba izindi utarandika ngo uzishyire mu ikayi wayikoze wayihimbye ariko ntuyishyire mu ikayi cyangwa ukanayishyira mu ikayi ariko tibiruke kugenda wandika ngo umwe ngo zibiri ngo zitatu ngo zine ariko wenda ni nko mu ma desande pesi ko umaze igihe kirekire natangira gukomboza kera cyane rero ni ikihe ndirimbo yo warakuzamuye wibuka uvuga ngo ino ndirimbo narayiririmbye igera aho ngaho igera ku bantu benshi cyane ni ikihe mu ndirimbo zawe ari utubwiye muri iyo desande pesi noneho hariho ukuntu umuntu azabaho uhawe kompoza ariko utarabona ubushobozi bwo kuba wasohora indirimbo kandi bene izo ngizo nziza zimenyekana cyane abantu ntibazimenya kuko zitarajya hanze noneho rero umaze gukora indirimbo utangira gukora indirimbo nuvuga ko indirimbo yamenyekanishije ni nk'indirimbo ibongo y'amana yavugaga kuko niyo abantu babonye nyine kuri tv kandi nayo bayibonye ubundi yayo itarasohoka ariko nyine kubera ko abantu bayishimiye itigenda cyane noneho rero iyo umuntu ataragera ku mateleviziyo no ku mahoteli nyine gusohora indirimbo ntabwo abantu bamenya ngo hari umuntu runaka uririmba ibintu runaka ibyo bimenywa nyine n'aba bantu bo mu rusengero iwanyu cyangwa muri karitsiye aho utuye kuko amakuru nk'ayo kwa makwiri si nta kintu kigaragara kiri kuri interineti cyangwa se wenda kiri ku mbuga nkoranyambaga ntabwo uzopfa kumenyekana ariko mu by'ukuri nuvuga ko ariyo ndirimbo yanzamuye rero uhita uririmbira kugira ngo abantu bayumve nimba nyine babone refure nimba ari bumva ubundi wayiririmba ndacyayibuka kuko niyo vuba iyo ni haki ngahe tugeze ikavugana n'abasogokuruza n'uyu munsi iracyavuga kandi iracyakora yamana yamana n'ubu iracyavuga yamana yamana n'ubu iracyakora yamana yamana n'ubu iracyavuga yamana yamana n'ubu iracyakora tugikura umuririmbyi yego urashobora kudutandukanyiriza umukorari n'umuririmbyi n'umuhimbyi bo ibyo bintu ni ibintu bisaba isobanura ndende ariko gusa nyine abantu baraza kubyumva uko bisobanura umuririmbyi ubundi ni umuntu wese uririmba umukorari umuririmbyi ni umuntu wese uririmba korari ni uruhurirane rw'amajwi ari gukorera mwanya umwe ni gute bigenda iyo abantu baririmbye bakaremba soprano
bakarimba Arto, bakarimba Tenare, bakarimba Barto, io mi sono detto che non sono in Tarton, non sono in Tarton. Io ho detto che non sono in Tarton, non sono in Tarton, non sono in Tarton. Ariko, non sono in Tarton, non ari umwe nyine babantu benshi bagomba kugira kuzitanga ngo ni kugitice arano ariko kugitice ndi yo my dear ntabwo iwo ahubwo muri nzi n'umuntu uririmba wenyine indirimbo ijwi rimwe babyita solo cyangwa mono ijwi rimwe niko babyita mu muziki hanyuma noro hakaza kuba abaririmbyi abaririmbyi ni ukuvuga abaririmbyi iyo bahuriye hamwe bakora ikintu bita korali. Ego arabantu benshi bada bakora bagira ikofi uyu munda kwiye ngo ndumukorale akabwa umuntu avuze ngo ndumukorale ahubwo aragamagaza kansetsa niko akundi abantu bavuga ngo ngo kuririmba nabi ngo niko kuririmba ngakorale oh siko kuririmba ngakorale oya korale ni uruhurirane rw'amajwi menshi ari gukorera mu ndirimbo imwe mu munota umwe muri uwo mwanya nyine aho ngaho ariko kuririmba nka korali no kuririmba kuramya no guhimbaza si ico kibigaragaza abantu badabiyenda baririmba neza bakaba ngo bazabarimba ngo ngo kuramya no guhimbaza baririmba ukuntu kwakera bakaba ngo bararimba korali si ubwo ngo korali ni ururirane rw'amajwi ariko muri byinshi umuntu uririmba umwe wenyine ijwi riri solo cyangwa mono umuhimbyi rero umuhimbyi nukuga ubundi jambo umuhimbyi nuko tutaza turitahura neza ariko umuhimbyi ni uguhimba ikintu kitari gihari ni uguhimba ikintu gishya ni ukurema ikintu gishya hakika umuririmbyi ni umuntu ureba ubundi umuririmbyi umuhanzi umuhimbyi ntimuhimbyi mu mvugo yacu ni umuntu uririmba ikintu kitari gisanzwe kiriho mbese ikintu abandi batararirimba bo hakabaho rero mu bahimbyi harimo ibice bitatu hari umuhimbyi bita umwanditsi wandika ariko utamenya kubiririmba ariko akandika amagambo neza warahari hakaba undi uririmba ariko atashobora kwandika habe n'agace k'ikorasi bakamuheze byanditse akabiririmba akabihimba nyine akabihingoma akabihijana hakaba undi wandika kandi bya bindi yanditse akabiririmba uwo nguwo nawe ni umuhimbyi ariko specialement umuntu wemewe cyane muri ako kazi muri byo bitatu tuvuze ni umuntu wandika yamara akandika neza akabiririmba neza akabitanga neza akabyigisha neza bikumvikana neza bikaba byiza. Channel channel yanje ni biroroshye cyane ni Ngoga Prince kuri Facebook page ya Facebook ni Ngoga Prince no kuri YouTube ni Ngoga Prince Instagram ni Ngoga Prince biroroshye cyane ni yo muyisanga kandi ni vuba mutegereze mwihanganye watubwiye kuri umuhimbyi kandi urabyemanga uranabihagarajeho kuri umuhimbyi rero ino nani yacu ino cano yacu twababwiye cano yawe cano yanje cano y'inshuti izatugezaho byinshi rero yitwa Kurema TV iyo niyo cano kandi ukaba uri umuhimbyi reme bintu hano isa n'uwiyemyeho
uruhimba twirimbire indirimbo giririmbire indirimbo twibagirwe gukora subscribe cheya ndetse no ku like nga comment izanyu zirakerebe iyi TV yitwa Kurema TV Kurema TV like inga kora subscribe kora share kuri TV yitwa Kurema TV abantu bafite impano muze muyigana maze bazamureyo yitwa Kurema TV bitari mu bikabaho yemwe ari ikintu kimwe mpora mvuga ku ma TV atandukanye kandi cyoroshye cyane gukora mu by'ukuri gukora subscribe nta mbaraga bigutakariza kandi gukora share ntacyo bikwicira ni ukuri ni ikintu cyoroshye pe uretse gukora ibyo ngibyo waba uri kugira umutima mubi kandi ntawe uzakugeza ariko gukora share upartage basa abantu batumva share usubscribe ni ukwiye ukore sabone mu by'ukuri ni ibintu byoroshye cyane kandi ndabashimiye cyane Imana ibamugisha ndabizeye ko muzobikora musigaye muvuga iterambere iyo rije aba n'irindi giteranyo ni ukuvuga ngo iyo abantu bataba bateza abandi imbere baba bari kubateza inyuma ariko dukeneye abateza iyi TV imbere please please imbaraga zawe zirakenewe cyane murakoze rero Imana mu ijuru ibaha umugisha mwese tuzongera ubutaha.